Umubyeyi kugera Kigali, ese uranyura Gatuna? Ese uranyura kuwuhe mupaka? Ariko abareyo, nyamuneka, igitego cyabonetse. Abareyo, igisubizo cya mbere Imana yagitanze. Abareyo, Mose yabonetse ubambutse inyanja utukura. Mose uturutse i Burundi, Mose unobagize imari, Mose ukirigita imari, Mose ukaresa imari, nimero 26 yitwa Tambwe Ngongo Croire, médiateur emblématique, umwite Toni Kroos, atsinda igitego cyo mu bitabo. Yes, mu bicu, mu bicu, mu bicu! Attention, reka turebe ikipe ya Singida. Elvis Rupia sunika pasaria, Osmane, Osmane, Osmane Idrisi Diomande kutoka Ivory Coast, ouverture de pied intérieur droit, kavingamo, depozamo, vunderezamo, rasamo, gorazo! Yes, gorazo, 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 gorazo! Hagarara nabi cyane défense y'ikipe ya Rayon Sport. Baba yitwa Musore Prince Michel areberera Elvis Rupia. Amashyi menshi kuri Miguel Angel Gamondi. Nababwiye ngo aba batoza bafite ubunararibonye, aba batoza bafite ibigwi n'amateka, aba batoza bageze semi-final, aba batoza ari impamvu bari hano. Yazanye Elvis Rupia, ariko fatane Conference irakora ibara, Conference irakora ibara, Conference irayigurisha ku kiranguzo, Conference irayibunza muri marato, Conference irakubita swata mu biganza, Conference irafata ubusa, Conference irarashwarwa, Conference iraramwarwa, Conference iratanga kado, Conference irahinduka Père Noël, Conference iri bimubayeho nawe ntabizi, Conference iri umupira uca mu biganza, Conference irahinduka bica mu kwaha. Antoni Trobi Trariasi Trobi, Antoni Trobi Trariasi Trobi, shimisha Abanyatanzania, shimisha abari Chamazi Complex, shimisha abagabo bafana ikipe ya Singida mu cyubahiro, bakoma amashyi. Miguel Angel Gamondi biramurenga, arangije Antoni Turapitro, arangije ari cucu, ari cucu, ari titiza, arimo aratitiza nawe yitigisa. Célébration tetema, célébration agenda yirya cyane, rekuramo gorazo, kado, gorazo, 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 gorazo! Mubicu, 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 mubicu! Ni ikipe ya Singida Black Stars. Antoni Tropitro, uyu musore ufite.